amwe rero bati uyu muntu ashobora ati no hatari abazana hari abatebya bati no mu burwayi no kunywa n'icyayi ariko akenshi burya uyu mugabo ibintu yavuze burya ujye ubyitondera icyambere burya mugomba kumenya ntabwo ushobora gushyira umugabo w'ingabo cyangwa se umuntu uri kuri urwego urwaye cyangwa se uvuga ibintu bitari byo ahubwo abenshi bari kuvuga bati iyi ntambara ishobore kuba ahubwo ari yaba igiye kuba yaba intambara ikaze kuko Muhoza aravuga ati intambara igomba kugenda ikagera Kisangani hano waje asetsa rwose ndi kubona kuri Facebook ati c'est fils de président ougandais le chef d'état-major de forces azita forces terroristes ougandaises si c'était malade mental pourquoi on le maintenait poste de la page con ngo ntago ari uburwayi ngo hano no kugira ibintu umugabo avuga kenshi babizi neza niyavuze ati goma na Bukavu mu kanya gato ushobora kubona yagize nkayo gusa hashize kanga mubona butarayifata akavuga ati ntago tuzitambika mu mugambi wa 23 wo kuba yafata Kisangani hari umushefu d'état-major hari umugaba w'ingabo cyangwa se umwe mu bakuri ingabo muri Kongo nawe bamaze kugera Kisangani rero bakavuga bati ishobore kuba ariyo iri kuri target ariyo mpamvu bashobora kuba barakoze repris za Warikare noneho kumwe n'abanavuga bati Warikare kubera hari point strategique ari amabuye menshi y'abantu bakomeye ushobora gusanga nyine ari nayo mpamvu ariko byose ntibamenya bakoje ko le chef d'état-major général de FARDC lieutenant général Gilles Banza est arrivé ce dimanche à Kisangani hano rero bakavuga yuko ibi turagenda tubigarukaho les informations à notre possession retrait de la coalition FCR Warikare nabyo ibingibi turaza kubirebaho turebe neza ikintu ibi bintu bihatse muri rusange turagenda tubireba tubinyuramo tubicagagura tubireba neza uko ibi bihagaze tugaruka twongere turebe mu Rwanda ibintu bihagaze bite nanone hano mu Rwanda nabonye abadepite ni ministre w'ibikorwa remezo n'uwiki bahamagaye abadepite bati ikintu cyagabanya impanuka ni iki aravuga ati ikintu mbona cyagabanya impanuka hano mu Rwanda nuko abagore babashyira mu bamotari bakaba benshi abagore bagatwaha amaperimi bakagata ibintu byagabanya impanuka ku bwinshi ariko ngiye ku bwanjye hari ibintu mbona byinshi bigenda bitera impanuka birabona ko mu Rwanda ntako batagize bakajije amande aba menshi bashyiraho za Sofia bagira gute ariko kugira impanuka zigabanuke impanuka zikarushaho kwiyongera ese ibintu biraterwa n'iki ni imyuka mibi itera impanuka ni stress itera impanuka yuko wenda umuntu bamukubise nk'amande aho bagata mutwe nabyo bikwiriye kuba bareba bakavuga abantu bakunda gukora impanuka kenshi ni biba byagenze bite biba byatewe n'iki se n'abantu baziteza ku giti cyabo nabyo bikareba nakavuga ko Kayane Rugaba ngira ngo ni Twitter nyinshi yanditse uyu munsi ariko azandika mu rurimi rw'icyongereza turagerageza tuzikupite no mu rurimi rw'igifaransa bo mu cyongereza mwazibonye turebe kugira ngo twese tubyumvikaneho ndetse turaragaruka no mu kinyarwanda cyazo cyo zishatse gusobanura ariko aba Kayane Rugaba le chef de l'armée ougandaise le UPDF force de défense du peuple ougandaise a fait depuis ce matin environ 7 tweets sur la RDC Congo. Hari setis ari nka Twitter ya CV ya karindwi cyangwa le 7e Twitter aravuga ati qu'il a fait jusqu'à là les heures sont indiquées selon les fuseaux horaires de l'Est de la République démocratique du Congo. Hano ni nka Twitter ziri nk'izi Twitter zirindwi nyine cyangwa se mwaya masaha yo muri Congo nka verdi 11h17 minutes yabigize ati yahindutse Twitter avuga ko qu'il a fait jusque là les heures sont indiquées selon les fuseaux horaires et l'Est de la République démocratique du Congo hano kuri 11h19 yanditse ati j'ai reçu assez de messages WhatsApp de nos gens à Kisangani nous pourrions la prendre demain si Museveni nous les permettait. Aravuga ati ejo cyangwa se ryari dushobora kuba twageze Kisangani twayicakiye cyangwa se twashyize mu maboko yacu igihe cyose umuzehe wacu cyangwa se umusaza wacu Museveni Yoweri Kaguta Museveni yaba yabitwemereye no kuvuga ngo rero
ibyo ngibyo iri muri Twitter nayo yanditse. Turaza kugenda tugaruka kuri izo Twitter rero abantu benshi bagiye bibazaho bati Kisangani ishobore kuba icakiwe, ejo bundi niba bakisangane bati dushoboye kuba twageze Walikale. Ariko hari n'akandi ga Twitter yanditse avuga ati ntabwo abanyaburayi cyangwa se abaki cyangwa se abanyamerika bashobora kuzagira bashobora kuza ngo bokipe hano rwose u Rwanda na Uganda bitabigezemo uruhare, ntibishoboka. Les militaires rwanda sont toujours présents à Walikale ce dimanche. Il avait partout annoncé son retrait la veille pour favoriser le dialogue de la paix de la gouvernement congolais. Les FARDC ont déjà pris acte de ce soir, disait ces effets. Nayo ngo nicyo yibaza ati turacyahabona abasirikare b'u Rwanda ahangaha, mu gihe Kongomani bo nabo bakomeje kuvuga bati no kuhagarika cyangwa se ni ces effets. Avec le chef d'un président qui désormais travaille pour sauver son fauteuil que défendre les intérêts du pays et du peuple congolais. Abantu nyine ibintu barakomeza babyibazaho cyane cyane bigendanye kuva mu 23 ironse abavugizi bihaye akazi kandi badahembwa. Wiri yaciye yikabukira ati komeza kuvuga ibyo mutazi. Wase byaba ari ibikera, ariko ubundi ko tutigeze twumva Wiri Ngoma avugira muri Walikale cyangwa ngo ifotoze aho. Ibintu ni ikintu ndi kubura kuri ntoza abantu bari kwibazaho. Nanone tuba tureba ku mbuga nkoranyambaga n'abakinabwe ko tugenda tuca ahantu henshi cyane. Baba ko Perezida Amerika Donald Trump yatangaje ko abo yasimbuye ku butegetsi bo mu ishyaka ry'abademokrate batagikenewe mu bagendwaho n'amakuru y'ibanga y'igihugu, kugira ngo nyine Perezida yabambuye icyubahiro cyabo, ati amakuru y'ibanga murashaka y'iko mutakiyoboye. M23 rero yari yatanze amasaha 24 kugira ngo ingabo zose za FARDC nabo bacuditse babe bavuye muri Uvira. None amasaha agiye kuba 100. Hano rero nguri kubyibaza Uvira si ibikaya, hano nyine baribaza FARDC yari yatanze. Ariko rero abandi bamayimayi nabo abandi bamayimayi nabo bari batanze amasaha make ngo babe bavuye muri M23 bavuye Kinshasa Kisangani nani Igoma. Ariko byakomeje kuri iyi Nyayo Stadium mu Kasongo Musogo. Nuko rero nuko ibintu bimeze. Umuyobozi wa M23 ibukavu atangaje ibintu bikomeye hano nawe wamenye ibyo ari byo. Hano bakavuga ko vive hano iya makurura vive tension à Nyangezi, l'Uganda menace les situation critique à Walikale de kuri izi tariki 23 z'ukwa gatatu 2025 vers 20h ni zamano y'ijoro turimo are de la RDC dans le site de Nyangezi Walungu province du Sud Kivu. Une accalmie s'observait déjà après des combats qui opposent les forces de Wazalendo aux forces des éléments de M23 et ses alliés depuis 15h jusqu'à 18h30. Le centre est toujours dans les mains de la milice M23. Hano bavuga yuko kwa aya masaha nyine bari gusekurana abantuza muri Sud Kivu Wazalendo n'aba M23. Chef d'état-major général des forces armées de la République démocratique du Congo FARDC lieutenant général Jules Banza est arrivé ce dimanche à Kisangani. Reka tubaye dusenge tujye mu kiganiro turebe neza, turebe exactualité nuko ibintu biri gukora. Ariko Kongo nayiti ibintu bigomba kujya mu buryo. Bande bati twemere ko M23 yavuye Kisangani yavuye Walikale kugira ngo hajye ibiganiro turebe buryo taho kugira ngo bagumye abaturage bagumye bafata abaturage. Ariko abandi nabo bati biraterwa n'ibyavuye muri Katari, bandi nabo bati ni kubera cyo nani yeme cyangwa se cyo Trump yumvikanyeho na Kongo. Bo twaje reka dusenge izina ry'Imana Data na Mwana n'Umutagatifu. Wa Imana Data na Mwana n'Umutagatifu nkuko bisanzwe iteka wabaye mu iteka ryose. Amen. Nyagasani Imana yacu twaye icyubahiro kuko urumuri rwacu kandi ukaba urukundo rwacu udufasha muri byose. Ariko Nyagasani ntago tuguha icyubahiro kubera ko udukorera ibyo, ahubwo Nyagasani tuguha icyubahiro kubikwiye kandi tugomba kubiguha kuko kigomba. Nyagasani rero harabo bikorera ntibakigukorere cyangwa se ntibakiguhe. Natwe Nyagasani tugushimira umutima wo kuba dutekereza kuba twakiguha waduhaye. Komeza rero duhizo mbaraga, tuhizo rukundo, utubere urumuri natwe tubashe kumurikira abagushaka n'abari kure yawe dawe. Ibyo tuvuga, ibyo dukora, ibyo dutekereza
mu nzira zacu zose nyagasani tugerwe nawe kandi tuyoborwe nawe, duhishe mu mababa yawe kandi turokore ibibi n'imitego yose ya sekibi mu byacu byose n'ibyo duhanganye nabyo byose. Murikira abababaye, abari mu nzu z'imbohe, mu bitaro, mu buhungiro, abahangayikishijwe n'ibibazo binyuranye, inzara, ubukene n'ibindi byose bitaboroheye, maze nyagasani ube hafi yacu, utugende imbere n'inyuma, utugende impande n'impande, kandi udutsindire umwanzi, ikibi kigende kiza kimikwe, byose tuyambashe ku Yesu wacu, amen. Ndakuramutsa Mariya wuje n'Imana n'Imana, habuje abagore bose umugisha neza, umwana byarasingizwa, Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, uragize uzatoranya ibyaha kuri igihe tuzapfira. Ngo rero Mana yacu komeza udufashe kandi uturinde, ariko byose bibe mu gushaka kwawe, gusaba kwacu kube mu gushaka kwawe, mu bisubizo byose bibe mu gushaka kwawe, kuko ari wowe uzi ibyo dukeneye kurusha twebwe, byose tuyambashe ku Yesu wacu. None bakavuga ko chef d'état major rero uyu nguyu byagenze gutya, ngira ngo twahavuye avuga none bakavuga ko est arrivé ce dimanche à Kisangani. Uyu ni rero ni chef d'état major wo bita Jules Banza, yageze Kisangani ari kuvuga yuko hashobora gucakirwa chef lieu de la province de la Tsopo dans le nord Kivu et du pays. Cette visite officielle a pour objectif d'inspecter et de commander les unités militaires de déployer dans la 3e zone de défense. Non, accueillir à l'aéroport international de la lieutenant général Pacifique Massunzu, bakirwa kuri aéroport international Pacifique Massunzu et les autorités locales. Le général Banza s'inscrit dans une tournée nationale visant à évaluer les dispositions sécuritaires et les conditions opérationnelles des unités militaires en cours de son séjour. Il est prévu qu'il se rende sur plusieurs sites militaires de la Légion. Le gouvernement militaire de la province de l'Ituri, le général John Luboya Nkanchama, est la cible des menaces publiques et directes émises de ces derniers jours de la chef de forces de défense du peuple Uganda rero yuko iyo gouverneur militaire wa Ituri yuko yabaye menacé par Muhozi Kainerugaba, ariko nyine ni umwe Muhozi nyine yanditse kuri Twitter cyangwa se yanditse avuga turiya muntu uyobora Ituri rwose aratubangamira cyangwa se naje kwanamukuraho. On a vu dans une série de messages publiés sur son compte Twitter, Général Muhozi a qualifié le gouvernement d'Ituri de très stupide. Cyangwa se umuntu w'ikigoryi uri aho ngaho akiza de l'opposé depuis le début aux opérations de UPDF et en République démocratique du Congo. Nous allons l'arrêter très bientôt. Atrike nivyo yanditse nyine ati dushoboreje kumuhagarika rwose kuko aratubangamira mu byerekeranye n'imikorere yacu cyangwa se n'ibyo n'imikorere ya UPDF. Ces propos interviennent alors que les tensions entre les autorités congolaises et les Ougandais déployés en Ituri dans le cadre de l'opération Souja sont à nouveau mises en lumière. Dans un autre message, le chef de l'armée ougandais a affirmé que l'UPDF ne s'opposait pas à la prise de Kisangani par le M23. Mais il leur faudra agir vite, sinon nous les faisons nous-mêmes. Il évoquait également des messages WhatsApp reçus de la compatriote de Kisangani et écrit non. Ati rero ntabwo dushobora kuziyopoza kuba M23 yabasha kujya gufasha Kisangani igihe cyabo kuko yemeje kukifata. Hano rero Rwanda welcome M23's announcement on the response. Hano bavuga yuko u Rwanda rwishimiye kuba M23 yaravuye hariya muri Kisangani. U Rwanda nyine rwahise rufata ntuza rwatanze itangazo, ndabona government of Rwanda ivuga yuko kuba bahavuye ni ibikorwa byiza kandi bishobora kuba bigaragaza yuko amahoro ashobora kuzahinda hariya. Tuzakurikira turebe koko ariko niba ari amahoro. Ça veut dire que l'armée ougandaise ne cachera pas sa participation à l'agression de la RDC avant la chute de la ville de Goma et de Bukavu. Les fils de Yoweri Museveni l'avaient annoncé et maintenant c'est le tour de Kisangani. Comment les autorités congolaises font semblant
de ne pas écouter les déclarations d'un chef d'état-major de l'armée ougandaise. Nibyo umukongomani yibaza hano, ndabona ari intuza z'abakongomani bati rwose ça veut dire que l'armée ougandaise neshkasha bati bishatse gusobanura yuko ingabo za Uganda rwose zitihishe cyangwa se zidahisha uruhare rwazo mu guhungabanya Kongo. Ariko ibi bintu numva mujya mwumva Kabarebe yari muri speech akenshi aravuga ati ibi ngibi bavuga ngo ingabo zacu ngo zateye Kongo cyangwa ingabo zacu ziri muri Kongo, bande bose babaga mu Rwanda cyangwa Uganda bagendaga gutyo. Nta bintu byose bya politiki biva. Noneho la chute de la ville de Goma et Bukavu, le fils de Yoweri Museveni l'avait annoncé, et maintenant c'est le tour de Kisangani. Avuga ati rero mbere yuko habaho chute cyangwa se noza ya Goma na Bukavu, province Goma na Bukavu zifatwa, uyu muhungu wa Museveni deja l'annonce, yari yabivuze, l'avait annoncé, yari yabivuze. Kugira akabita yibaza ngo comment les autorités congolaises ngo comment il faut semble de ne pas écouter. Hano rero ndabona wo bita Stanislas Bujakela Tsiyami aravuga ati dans une semaine le M23 ou le PDF selo à Kisangani sur l'ordre de Yoweri Museveni, commandant et chef de l'PDF. Muhozi rero yahise afata akatwita ka Muhozi nyine ahita agashyira muri ntuza, ariko ndabona bya repostinzwe n'uwo bita Stanislas Bujakela Tsiyami muri ntuza, muri Twitter ye yavuze. Hano rero Goma retrouvé corps sans vie. Bisimwa Marie Wani, c'est le nom d'une jeune fille de 24 ans, licenciée en criminologie de l'université officielle de Bukavu, IUOB, qui a été retrouvée morte dans la nuit du samedi 22 mars aux environs vers 23 heures dans le quartier Katindo sur l'avenue de la frontière, en commune de Goma. Selon le Désiré Dakara, chef d'Udit quartier, les premières enquêtes révèlent que la victime était fiancée à un jeune homme qui quartier Mabanga Sud, lui-même assassiné quelques jours auparavant. Hano baravuga nakana n'umwana w'umukobwa ukiri mutoya rwose imyaka 24 avuga ko ari licencié en criminologie. Ino umusanze wize hano muri Bukavu official mu gihe hani Bukavu muri university yaho wize ibintu bigendanye n'ibintu bya criminology. Musanze yapfuye Bukavu intambara, ariko bakafutira ko ngo ashobora kuba yishwe ngo na fiancé we n'ibiki byose. Ubwo byose ni biri hariya intambara Bukavu n'ibiki byose ntawamenya. C'est notre pays court de risque de disparaître si rien n'a fait. Ariko umenya ntuza cyakora ntuza Kisangani ko ukuntu bayicakira ujya kubona rero bavuga ko ufashe Warikare, les rebelles de la FCM23 ont fui Warikare sous la pression de la FARDC de Bazalenda. None rero amakuru yaho agenda anyurana, buri wese avuga ariko abari kuri tele bafite icyo bagenda bagira. None bavuga ko Actus Plus PSD la RDC AFCM23 le Rwanda salue l'annonce du M23 concernant le positionnement de ses forces en partir de Warikare puis aux initiatives de paix en cours, ainsi que l'annonce de la RDC sera laquelle toutes les opérations offensives menées par les FARDC et les Wazalendo seraient suspendues. Hano nuko bakomeza kuvuga nabyo inkuru yakomeza igira yuko u Rwanda rwishimiye cyane kuba M23 yafashe icyemezo cyo kuba yava hariya Warikare, ariko n'ubu barajya bavuga ati Warikare ya quelque chose qui cloche là-dedans. Ça veut dire ati harimo ikintu ati byabase, ariko irebe ijambo rya Muhozi niryo rishobora kuba rigize, niryo rishobora kuba ritwitse, niryo rishobora kuba rwose riteye abantu impungenge. Ati kubera ikira Muhozi avuga ibi ngibi
avuye mu Rwanda akaza avuga aya magambo akakaye gutya ntawamenya. Matata Ponyo, si le gouvernement de l'Union nationale, je suis né dans une mission un pays, ce pays m'a tout donné jusqu'à la thèse et Joseph Kabila m'a donné les privilèges d'être premier ministre. Je ne pourrais servir son pays que dans la condition qui me permettra de la faire gagner. Oh, ibya Kongo ni danje. Uganda warajye si ikintu. Ntarivugira ngo ni Uganda warajye, ariko kuki mukunda kuvuga ngo Uganda warajye? Ari ikintu yavuze muhoze nikigire. Ibi ntabwo ugomba kuzajya, nimuzajya mwumva ibintu byose umuntu yavuze ngo muzajya mugenda mumve ngo umuntu nubwo wamwita umusazi ariko ushobora no gusara akarigwaho. Nese kubera icyo avuga ati, ariko gusa arategereza, aravuga ati ntegereje yuko ibintu papa abishyira mu bikorwa, akatubwira ati go ahead, away, mugende mwinjire. Ni ukuvuga ngo rero izi seti Twitter uko yagiye azandika avuga ko UPDF l'armée ougandaise ne s'oppose pas à la prise de Kisangani par les M23, mais il ferait mieux d'agir rapidement, sinon nous les ferons nous-mêmes. Hani Twitter avuga ati, si je suis congolais, vous pouvez être sûr des choses. Premièrement, je serai les Congolais les plus fiers de sur la terre. Na umukongomani rwose ubyiyumvamo kandi uhagaze neza ku kigo. Deuxièmement, je marcherai sur Kinshasa pour reprendre le trône de mon père. Tinugukomeza Kinshasa gufata intebe ya data. Vers 14h46 aravuga ati, dans une semaine les M23 ou le UPDF sera à Kisangani sur l'ordre de Yoweri Museveni, commandant en chef de l'UPDF. Aravuga ati, mu cyumweru kimwe dushobora kuba cyangwa se M23 cyangwa se UPDF ishobora kuzaba iri hariya Kisangani. Nko kuva M23 nitafata UPDF izahicakirira. Tinuko 15h02, peuple de Kisangani, nous venons à votre secours, l'armée de Dieu arrive. Non, 15h24 aravuga ati, quant aux légions de Fataki et de Djougou à Ituri, tous les membres de l'UPDF sont autorisés à tirer et à poser des questions par suite. Nous voulons éliminer les menaces que représentent les Codeco pour nos communautés. Vers 16h34, il y a un gouvernement d'Erituri vraiment stupide. Un gouverneur d'Erituri vraiment stupide qui combatta les opérations de l'UPDF en Ituri depuis les premiers jours. Nous allons l'arrêter très bientôt. Cette bande des embarqueurs tout terrain qui ne respecte ni lieu et qui craigne lié au monde. Hano rero ngira ngo ni amagambo muri makeya zimwitira. Hano haravuga ngo ari hatoyita nyinshi zimwitirirwa muri rusange, ariko abashekize babo hari nubwo ari zimwitirirwa ariko hari ziba zigira verifier type faire double clic 3000. Arabavuga ati nubwo baba ari zimwitirirwa ariko hari ziba ziri iziba zizwa baba bazwi ntoza Twitter za original za Muhozi Kayene Rugaba, ati ziba zizwi, ntago wajya kwitirira umuntu. Se Kisangani kuhagera no kubera impamvu Kisangani iki kubera iki Kisangani nuko haba hari iki wenda kidasanzwe cyangwa se nta cyaba gihari, nta bikorwa byo bazungu ku buryo bavuga ngo barekuye ntuza barekuye hariya Warikare bakajya Kisangani. Warikare bati nukubera hari iboro haryoshye. Nuvuga rero Twitter zirindwi rero yakoze kuri ubu ibihe byerekanye ukurikije isaha yo mu burasirazuba bwa Kongo. Hari Twitter zari mu Cyongereza ariko nyine arizo yatumaze kugenda tuvuga mu Gifaransa uko zari zimeze kugira n'abadukurikira bagende babyumva, ariko izo Twitter mu Kinyarwanda bako nakiri ubutumwa bwinshi bwa WhatsApp nk'iriya Twitter yari saa 5:19 mu burasirazuba bwa Kongo.
bw'abaturage bacu bari Kisangani dushobora kuzafataho ejo niba Museveni abitwemereye. Noneho rero saa sita za mu gitondo ngira ngo na 31 yavuga ati UPDF ingabo za Uganda ntizarwanya ko mu bintu turifata Kisangani, ariko ni byiza kubigira vuba, bitabaye ibyo twe ubwacu turahacakira turabyikorera. Saa 2:30 za mu gitondo avuga ati ndamutse mbaye umunyekongo, menya neza ibi bintu bibiri: icya mbere naba umunyekongo mwiza kurusha abandi bose ku isi, icya kabiri nakwihutira kugera Kinshasa kugarura intebe ya papa. Noneho rero saa 8:46 za mu gitondo yagize ati mu cyumweru M23 cyangwa se UPDF izaba ibarizwa Kisangani ku itegeko rya Yoweri Museveni, umugaba w'ikirenga w'ingabo za UPDF. Ariko ubu no kubera icyo avuye M23 cyangwa se UPDF izabigari ni kimwe mwibye. None se niwe waba nukuba rero turajyakomeza saa 9:2 za mu gitondo. Aravuga ati bantu ba Kisangani turaje tubatabara, ingabo z'Imana ziraje. Saa 9:20 za mu gitondo avuga ati kubijyanye n'uturere twafata na Jugu muri turi, abasirikare ba UPDF bose bemerewe kurasa mbere ya byose bakabaza ibibazo nyuma. Turashaka gukuraho iterabwoba Kodeko itera abaturage bacu. No kubaza mbere, no kurasa mbere yo kubaza, gukubita ibindi tukazareba nyuma uko bigenda. Hakomeza rero yuko bavuga ko hano mu gitondo saa 10:30 yavuga ati Guverineri stupid cyangwa se w'ikigoryi rwose wa Ituri ubangamiye ibikorwa n'ibitero bya UPDF muri Ituri kuva ku munsi wa mbere kugeza uyu munsi, aratubangamiye cyane, tugiye kumukuraho vuba. Abantu rero rwose baterwa nuba rero ngira ngo ibi ngibi ni byagiye bitangaza kuri Twitter za Muhoozi Kainerugaba. Aho twari turi muri Congo niho tuba dukomeje tuganira eza nonse UPDF suppose. Abantu benshi bakomeje bibaza kuri izi Twitter bati izi Twitter ziraba amahoro, urugamba se rugiye ibintu bigiye kwimukira Uganda bive ku byagize gute se nyuma y'uru rugendo ibingibi ni iki kivuyemo? Ibyo abantu babibazaho ni byinshi, ariko ibyo byose hari ibiba bifite icyo bishatse kuvuga, cyangwa se hari iby'ukuri biba bihari mu buryo bugiye bugaragara muri rusange. Hano la situation wari kare FARDC ne vaut plus combattre les M23 objection l'aboutissement. Hano narangira ngo ibingibi byo ni byatangajwe na Congo, yuko Congo byo kurwana basa n'abakanguriye ari abawazarendo, ari abari ku ruhande rwayo kutarwana, bati mureke turebe uko ibintu byaza kugenda. Urebye ukuntu abakongomani banze mu 23 ibitekerezo by'abantu. Turi kugenda tugana ku musozo, ntimugire ngo turacyari hafi cyane, turacyari kugenda ariko tugana ku musozo w'ikiganiro. Twakoze ibintu birebe nuko tuba twirebere actualité cyangwa se uko ibintu biri kugenda bievaluate, cyangwa ariko ntago twavuga ngo ni evaluation nziza, ntago twavuga ngo ibintu biri kugenda bigenda. Ahubwo icyo tuzishimira cyane nuko tuzabona amahoro arambye nta ntambara, tukumva ko ibintu byahagaze, abantu bose abanyarwanda nta bibazo abantu bafitanye mu karere kacu. Ibyo bizashimisha kandi buri bantu bose bazabyina banezerwa, bavuga bati ibintu ni byiza cyane. Nuko rero Imana ibarinde kandi ikomeze ibane namwe. Ni Mwizerwa Silver, Perezida wa PES imbere kuri Kigali mu Rwanda. Kigali nahagaruka, mugira ibihe byiza. Ciao ciao, turabakunda kandi tuzongera gutaha. Ciao.